Inshuti nyanshuti si ya yindi guhozaho incyuro, ahubwo iguhoza mu biganiro. Si ya yindi idafite umusaruro, ahubwo iguha impanuro. Ni ya yindi wishimira muri kumwe, mugasubira mu bwana, ugaseka utisondeka. Ni ya yindi kuba hafi ikagukomeza mu bibazo, kuyibona ntibibe surprise. Ni ya yindi guhozaho ijisho 28 kuri 28, utewe itanga polisi wawe. Ijambo ry'Imana riti muragendana ntigusige, ahubwo niyigusize gusigarana ku mutima. Ni ya yindi itagusiganya, yishimira gukora ikigushimishije. Mukubitana amaso mugaseka, umunezero ugasendera mu maso yanyu. Ni ya yindi kugira inama, ikanakuragiza Imana. Uyitumye ntigutenguha, ibonye kamwe murakagabana, ntigutererana. Inshuti nyanshuti iragoye kuyibona, iranagoye kuyitakaza, kuko niyo ikurakaje ikwegerana ikinyabupfura, ikakugarura mu byishimo. Ni ya yindi ubitsa ibanga, ikarimira ntiriminure irijyana mu bandi. Ni ya yindi wizera bitewe n'uko uyizi. Ni ya yindi wizihirwa ikanezerwa idashizemo amashyari. Si ya yindi mwabyirukanye, ahubwo niyo mubanye ubu. Niba nawe ufite inshuti zigukunda, sangira nazo ubu butumwa, uzibwire ko uzizirikana nk'uko zibikora.